Abasaza bakuru. Ah, bityo. Salama, salama, igisa. Salama, bimeze neza se? Bimeze neza, ntabwo. Aka gashati, umva, izina ry'Imana, ntabwo kakwira se? Reba. Kano gashati ni sawa ariko. Si ndabeshya? Kagure, man. Ni keza, umva. Abajama baba bafite ibikabyo, man. Ni ukuri kw'Imana. Hapi mwana, kano Kambare, gashati ni kigere. sawa, kagure. Basa nkigira ariko. Nawe uramubwira nk'umuntu Nta n'ishati w'umusaza. agira, yazajya gusura Imyenda cya cyana papa ameze nyifite neza. imyenda ndarangura. Urabizi se? Asi ibikabyo, man, by'abacu. Ntabwo ari ibyo, reka yambare nyine. Kwanza Urebe. nankahe? We kambare, kambare, mite nkubwira icyo nagutangariza cyo kigere nkubwire. Mbona kanaberanye na kano gakenshi. Umukobwa wese watereka, turebe. izina ry'Imana, niyo yaba nyarafanta, izina ry'Imana. Abacuruzi baba bafite ibigambo. Nta bigambo, sikamubereye, muhitiremo. Kano We gashati nkaho undi afunze neza ariko, mwana. Oya, ndebera, man. Ni keza. Funga neza, mwana, gira vuba tugende. Izina ry'Imana. Abacuruzi Si sawa? ubundi ujya utanga umusoro. Se- Nje nabibonye ntare. Naguciye amafaranga menshi nk'abantu b'abacuti banjye, amake ya nyuma. Amafaranga vuga make. 6000, nk'umusore nkawe nyine, nawe uzagenda ukeye. 6000. Ariko se ubundi ujya utanga umusoro, mwana? Oya, ariko se nukuri umuntu agenda 6000. Gusa umuntu yavuga 6000 Ase. Ukamusubiza ngahe? 6000, nawe nyine urambwiye. Si nziza. Man, twigende. Ntabwo byakunda. Nakubashije Imyenda. kangahe, man? Oya rero, ntabwo byakunda umusore Nangahe nkawe. nyine? Amake ya nyuma, ya nyuma, ya nanyuma nshaka ni 5000. Ntagupfobeje. Ya nyuma. Note ya 2000. Nanjye ndimo 3000, nawe gatsindire. Ah, 3000 nayo ngaho, mwana, twigende. Gatsindire. Ntabwo se nta karimo se nta? Harimo kandi, yego rata, papa wanjye, reba n'akandi. Ni agacaguwa se? Ni keza tiyayi, ndabaha ibintu byose. Ubundi Reba ko utwo nagasa turabo. n'akamangazi se? Eh? Oya, ni keza. Nanjye nkagura se, umusaza? Wowe karebe. Neza ukagura. Utiriwe wigira, reka njyewe size zanyu Nangahe wese se? nababonye 15,000, ariko ntabwo ari Singiye kimwe. gunciye menshi. 15 n'uturabo. N'umusoro utuntu twose, utanga. oya, nawe yabyihorere, ariko si umusoro gute kuri umuntu w'umusaza? Kubita 250. Mugiye mureka kudupfobya, izina ry'Imana, mukareka kudupfobya. None se hari Ubuse umusoro umuntu utanga yirirwa ubundi? yirukanka ate? Oya. Nimba utayashaka. Mbwira ya nyuma, nta kibazo njye mfite imyenda, nta kibazo ngirana n'iby'isi njyewe. Oya, Ya bine nyuma magana na inani. nyuma. 400 nyaguhe. Nicomokera. Eh? Mite nicomokera, hari n'utundi. 400 nyaguye nigende. 5000, 5000, mite nigendera bugari. Reka nkwereke. Nta kibazo. Uretse nkwereke. Mwishyurire hamwe, nta kibazo. Yose hamwe ya amafaranga Mafi. We mwese ni muyazi, nabaciye 5000. Oya, wivuga ngo waduciye. Muhereze 800. Umva, twumvikane ko mana yanjye. Ariko Imana Yose izireba- ni angahe? Imana izireba ntihumbya, narabivuze. Oya. Ah, umva. Mubanze munyishyurire. Ah, simba, Ufite simba. kode se, mwana? Wishyure kuri telefone. Umva, ceceka. Ariko se nyumva. Itonde, itonde. Savuye. Aka ni agasuzuguro, umuntu akuba imyenda yeza akayigurisha no muri karitsiye utuyemo noneho. Musinzi, musinzi. Nakubwiraga. We Umva, munyishyure. mbabwire. Musinzi, uyu ni umusinzi, niko papa wanjye kuri mukuru, 400 nagwaye ejo bundi, n'ubu uracyasinze. Hakubiye ni 500 wambaye akabajura b'iyi minsi mingi. Izina ry'Imana, oya, oya, ntabwo ari. Mwana, ino myenda wayibye se? Oya, ntabwo ndi umujura. Imyenda ni iyanjye, Ntabwo ari ndababwira umujura. ibintu uzi. Nimba utari umujura, mpa nomero yawe nkwishyure nigende. Munyishyure, munyishyure, njye ntabwo ndi Ako umujura. bakwishyura gute? None se Ariko nimero kutuvuga yanjye ko nyoherereza imyenda cyangwa Imyenda ni Oya, iyanjye, ntabwo imyenda ni ndi iyanjye. Ku muyobozi w'umudugudu. Ntabwo ndi umujura. Njyewe imyenda Ntabwo mumfashe, reka Ndetse mbonye. n'amashakoshi. Kubera ko uvuga ko imyenda ari iyawe. Tujyana ku muyobozi w'umudugudu. Kajanja yose barabizi. Twagiye sa, twagiye, mwebwe mushaka muri neza. Oya, mwebwe kumfasha, njye nari Gende, mfashe man. ubujura. Njye nari mfashe ubujura. Njye imyenda ni iyanjye, nayiboneye. Iriya shati ni iyanjye, byose byangoye nawe. Nacuruje ku Kinamba, Ibintu cururiza Kabeza, cururiza, oya, nacuruje ahantu henshi cyane. Kandi ibisambo bigira urusaku, muceceke kwa. Oya, iyi shati ni iyanjye. Hano, reka baradukiza, abantu nibadukiza se. Tugende tugufashe. Ako ni ibanjye. Umva, muceceke, baze badufashe, man. Curuza. Umujura yakubitwaga na buri wese, ariko basigaye bakubitana igihe ari Ibisambo kandi bigira ijwi rinini muri icyo kibazo. Barabamenye cyangwa? Turacuruza Ibisambo amapantaro visikosi. Hano umuyobozi we ntarimo. Neza tiyayi. Hano kwa mudugudu. Ko numva mwateruye Kajanja yose, mwazamuye ijwi hejuru nk'ingurube ziri kurya imyumbati, muri muzi ahangaha bakubwiye ko ari kuri stade muza gusakuriza? Oya, njyewe mfite ikibazo rwose. Ni abanyabyaha abantu. Njyewe mfite Abanyabyaha ikibazo. bakoze iki? Njyewe kera nimeruka umujura wakubitwa na buri Nawe ntabwo ndi wese, kwiba. ariko abajura b'iyi minsi nabo ntibasigaye bakubita Imyenda abantu. yari iyawe. Ikintu rwose njye narumiwe. Urabona udushakoshi, none se? Ntabwo babitambuye abakobwa. Ya, nawe yakenye. Ibintu by'ubujura mubiri. Ah, yeke bujura, njye umuntu azira. Twaracuruje, twebwe twacuruje ahantu henshi. Azira ibyo, umuntu azira. Uyu Mwese muceceke, ko muza musakuza hano ni mu rugo rw'umupfakazi, aha ni muri Kajanja, n'iryo yayoboye. Urusaku rwanyu rwaturutse kuki? Tukuzaniye abanyabyaha. Abanyabyaha bakoze iki? Byagenze bite? By'imyenda. Kwanza mwicare hasi, icara hasi we, isambo rinini. Oya, ntimwicare, icara hasi. Icara hasi. Icara hasi sha. Munesheje umwanya. Cyangwa ngaho wowe. Twaracuruje. Ni njyewe ubazanye. Byagenze bite? Bwana muyobozi, ndababwiza ukuri, ntabwo njya mbeshya. Uyu muntu twaguze imyenda, muha 4500 yanjye nyikuriyemo, ndayamuha. Na gihamya ndayifite, mfite gihamya. Hari umugabo witwa Daniel, tumuhamagare muyobo. Daniel harayi? Yego. Umva muko. Genda umbwire Daniel harayi ujya kuri iriya nzu, mubwire aze hano gatoya. Ndabona Daniel ahageze. Si uyu nguyu Daniel wavugaga? Yego. Icara aho ngaho, Daniel. Niwe arabizi. Uyu mugabo uramuzi? Ndamuzi. Imyenda ajya kuyigurisha wari uhari? Nari imari, narabibonye. Kapati, uyu ni umwemera nk'umutangabuhamya? Ndamwemera rwose. Hari ikibazo mufitanye? Oya, ntacyo dufitanye. Bivuze ngo nta ruhare na rumwe abogamiyeho, sibyo? Ni ukuvuga ngo imyenda warayifashe urayigurisha kugira ngo ujye kwizihiza iminsi mikuru, sibyo? None uratambutse ubonye uwo wayigurishije arimo aracuruza kunguka, utereka nongere ngende mubwire ko imyenda yayibye. Ha? Rwose muyobozi, njyewe mbabwize ukuri rwose, ibi ntawe bitabaho nyine. Njyewe yamvuniye mu mavi, amwita udufaranga twica nica n'ikiza. Rwose mbonye ari kunguka n'abaterekanze rwose, nanjye mubwire ko imyenda ari iyanjye, noneho bayibye, noneho nanjye mbone ayo nungukamo. Icyo kibazo nari ngize rwose pe, nayo mbonye ari kungukaho kandi njye yaramvuniye mu mavi. Simbona se ari wowe uca abana. Cyakora ni ukubabona bagenda gusa. Ubu ngubu muri karitsiye ni ukubona inyogosho gusa, nta kindi. Araba kugurisha Kandi imyenda. ubwo wiri gukatakata ufata umukobwa mwiza nk'uyu, nzakugura inzu mu Kigali, mwubakire pisine. Niko ufashe imyenda wambaraga urayigurishije Nizo kugira ngo soko zo muri karitsiye tugira. Nane narabikubwiye. Iminsi mikuru ugende uyirye neza kuko wagurisha imyenda wambaraga. Reka ibigukoreho. Uzi ukuntu urubanza rukemuye? Reka bigukoreho. Fata iyo myenda, buri wese musubize umucuruzi imyenda ye yarayiguze, nuko mbikemuye. Fata imyenda yawe usubire mu kazi kawe. Oya, nuko Gapata, bimeze rwose. nongera kubona imico nk'ingiyi muri karitsiye yanjye ya Kajanja, nzahita nkwirukana burundu. Urumva? Ntitusubira mu rugo iwanyu. Nawe umucuruzi jya gucuruza. Koze muyobo. Umwanya muduteje. Tujya gukoresha. Rwose koze ni ukuri pe, gize neza abashu. Nureba se sha, iyo utaza kuba ngo ukemure runo rubanza hakiri kare, bari bagiye guteza umutekano muke muri umudugudu wa Kajanja. Uzankurira akantu. Ugasanga afashe umukobwa mwiza nk'uyu nguyu, ibiguru by'ibitesi, akamubeshyabeshya nzakugura imodoka, ariko we ubwo we nta kintu yigeze akubeshya. Ndabona uyu munsi ari Kapata, ariko ejo nawe azaba ari wowe.